Tubahaye ikaze nshuti mukomeje gukurikira inama y'icyumweru mugiye kugezwaho nanjye Uwera Triple Minyo kuri channel yacu The Vibes Triple Rwanda. Tubibutsa gukomeza gukora share mu rwego rwo gusangiza n'abandi. Kuba atarakanda subscribe, umwanya n'uyu. Inama y'icyumweru: uguha agaciro aruta uguha iby'igiciro. Ese wakishimira kurya ibyiza ubitamo amarira? Ese wanezezwa no kwambika umubiri wawe neza umutima ukomeretse? Mu buzima tuzahura n'inshuti nyinshi, harimo iziduha agaciro ndetse n'iziduha iby'igiciro. Uguha agaciro ni wa wundi uzi ububiko bw'agahinda kawe, akamenya isoko y'ibyishimo byawe, umwe ugutega amatwi akagukomeza mu gihe wacitse intege. Uguha iby'igiciro azaguha impano zihenze, azahora aguha impamvu zituma atakumva, ntazamenya icy'ingenzi ukeneye. Yewe azaguha amafaranga, nyamara hari icyo amafaranga atagura. Burya babivuze ukuri ko urukundo ukunzwe uzarubwirwa n'umwanya uhabwa.